muri mibare ne nabahungu bacu muri iyo myaka nabo rero ni imyaka yo kureba yikubita muri vivante yabona ufashe microphone ni memonasie ati uri kuri WhatsApp akahava yatse nimero yakwikubita restoration yabona undi uri quanton ati bese ni imyaka yo kwaka nimero mwabasore mwereka mbasabe iyo myaka muyicamo ariko ntuzanyanyagize ijambo ngo uribwire ubonye rivuga ngo ndagukunda oya babandi bana bafite nyashi ndarahiye ngo ntavuze yirwa yanitse abaho ku ibarabara babandi bana bafite nyashi ndarahiye ngo ntavuze yirwa yanitse akabaho ku ibarabara ibaza umukobwa udafite n'ikibuno ufite akabaho ufite umuguru ubusobanye ufite ububoko wajya n'ubwakiri wa nzenze wajya n'ubwasha umureta yabisongwe wagira ngo agiye gukuramo umuntu ijisho akifata akumva afite akanyabugore ufite umuhungu wa gatanazi ngo ndi iki ngo ndi igweja ahubwo se ubundi ufite imyaka ingahe icyo nicyo kibazo cya mbere nicyane uko hari ibintu uvuga ngahita nimaje naho imyaka ufite imyaka ingahe imyaka yanjye imyaka mfite none se kubera iki watekereje gukora videwo uri gutukana kubera ko ujya utukana ni mwebwe reka ni ubugegera abantu bakora ubugegera bwanyu nibwo bwatumye mbatuka none ahubwo perefe hari ikibazo abanyeshuri bakunze kwibaza aho baravuga ngo uri umugore abandi bakavuga ngo uri umugabo ariko ngiye kuba kunabizi nkabura icyo mbasubiza ubundi uri iki umva rero gasikire nagutoranyije muri bariya abarimu ari uko nkwizeye ngewe ndi umugabo urabyumva hari ijoro rimwe rishobora kukugeraho ukumva rirakuremereye hari umunsi umwe ushobora kukugeraho ukumva ubaye simusiga hari umwaka umwe ushobora kukugera nabi ukumva wakwisabira gupfa komera ngegera kumaze kumasezerano y'uwiteka gumamo umwanzi satani aratwugarije arashinga ibirindiro hirya no hino ubuzima bw'abantu amaze kubufunga kuko azi neza ko turi hafi gutaha mbese umwana w'umuntu nagaruka ku isi azasanga tugishikamye mu kuri nikira amatamatamasi ko ari iyanjye se nawe nzagura iyanjye sha umusega asohotse kandi aze tumuhe lifuti oya akaze turebe nimba ayido murashaka lifuti ya shakora rero isi meyi isi koko kubera hari undi muntu naringiye kureba hano hepfo kandi murabizi muri ino iminsi umuntu yemeye gutwara abantu babiri none ndafite mu wundi muntu umwanya w'umwe wundi muntu ubu ndajyane umwe si ubwo ari ejipo ntake buturuko ndatorendera none se wenda hatarimo imyanya myinshi nyine wadutwaye reka reka njye ntabwo umutoka arangiraga rero rusange ariko kubera mu webu ubu zane ubwo mbana yereka umurongo bakanse bari ifite inka zibimba umva twigende ndabona atari ubu derifuti twigende ndazihereza umwe ntihereze umwe se umwe aragenda se ubundi mana nk'uko wafashaga ahe basogokuruza nyabanyogokuru ninakuza dufashiriza ngayiwe yagopunda ati korare muzamuke mwagegera mwe mana nk'uko wafashaga abantu 40 n'abangahe mwabahungu stop
Wana na uruko njenda. Mbese mwabariri mjimwe. Muje muka tabicha hobja agachi. Mwe mwaba jene mwe mboji mshumba. Sila biji sirimba. Uju sirimba nusha kusirimbu sirimje. Nuhundi ni ahandi. Naheza hii isi. Nani cho wakura munezeza banu. Muje muka tani ahandi. Na uri kuri sentu ukora umva nusha kunakora uhumirije gati ni hahandi none sadiki wakora gunezeza ba hari nabavuga ngo turabyinira mu mubiri bo bawuvuyemo abavuga ngo tubyinira mu mubiri bo bawuvuyemo ujukata ukubyumva ukate Nushakuka narongoye nkiri mutoya muri imana nkiri mutoya shishikariza n'abajeni muri hano kurongora kuko aba bakobwa mu byinana ntabwo arabo nyoko naso babyaye ni munsi bere rimwe mubaterete mubarongore mu izina rya Yesu cyambo cy'umwami rirubahirizwa kwiri kubago n'uyu nguyu se cyangwa n'uyu oya ko nuko utizera abo muririmbana mu byinana sabo nyoko yabyaye muterete ni yangu teretundi ni yangu teretundi kandi niba kubenga ntuzumva isoni yo batakubenze ntumenya agaciro kumugore God have mercy upon us abgo waru ayo we komera mbenya amakuru cyica kirise tunyeza kuzwe ayo we yesa kandi eh waje zinaha ngonyashye Nibwo urukugera ino. Yego data, dore natwe ibitsitsi bari gusatura umuntu ushaka amavumba agashiki. Imana ntijya amafaranga. Amafaranga ajya abakozi b'Imana. Shati ni amaturo, isaha urabona ni ikibanza, uyu yatuye ikibanza. Ngira gutya turebe. Harya ngo umugore nawe wamurongoye? Namurongoye mu maturo kubera yuko nta kandi kazi ndakora kuva nagera i Kigali. Niyo rero twabaye mu showbiz zitaraza none ka abantu b'ukuri batwubakana Nyarutarama batwubakana Kagugu batwubakana Kibagabaga turi guhanura ntabwo dufite amazi mu mutwe tuvuga ngo Yesu azaza none Yesu atinze kuza abarukorewe gushaka kujya kubaka umujyi warageze hakurya ya Nyamata umwe waguri imodoka ati waguye abajya Dubai bati bari bafite abadayimoni bafite abazimu baramenye gute muri Dubai bambara amapataro idini riratwicirira dukubita turamanga na Ijo darapo. Reka nguhanurire muri aya materaniro nkubwire ngo ibyo wowe ubona udashoboye gusobanukirwa iyi wicaye imbere irabizi iyi tariki y'uyu munsi uyandike bizagera kuri iyi tariki mu kwa 12 ubwo ni tariki enye sigenda avuga nk'abanyamugi tariki enye Ngugira ngamena. Haru umunsi umwe ushobora guterwa n'abadayimoni. Ingegera za satani zikaza zikaguha nyoko. Ushobora kuba wibyukiye mu gitondo, ugiye mu kazi bisanzwe, ugiye mu buhirimbe bwawe. Romu. Akazi ingegera. Utazi na tarikenye. Urakajwe wawe wowe nakajwe mwaretse kungenda uzabwire kajwe aze mufashe uzabwire kajwe aze mufashe wari ngoma mvase burete fata cyo ngikapu kirambika hano zana amaboko yawe vuga ati mana ushobora byose nkeneye umugisha mana ushobora byose nkeneye umugisha ndakora bikanga ndakora bikanga nguye ni impano y'Imana ni wa mukoreramo iwo umukore abantu mwaguranye nago bona mayetaje bafite ntago ari bo bari gucuruza abo nina na ni bena go mayetaje nawe suje kwibadaradara nawe uje kwibaramo yamara nanje nize nje banambiye ko bahita bamuha akazi ku buministiri nkajya nyobora abantu usta kwagere gwari hakavuka ya ministiri dore suko umushumi jurani dore kirimari amanisi managa bayikuzirikisha imikanda
Nirira twicirira dukubita turamanga manga turapfa. Kwigabiro mwara dutanze ishosho medi. Yonza gutangira canu de Bible ubu ngo bingana na yago TV. Na yago te kugira ngo igucakire. Aho yamfatiye mbere yuko imfata umudiakoni yaramfashe ndi gusopa abantu. Bari kwinjira mu rusengero. Ahita mfata gukati ndakubonye. Nazi kuwagwa ndi kwikaraga imbere ari uzambera mabukwe nyimukubita amaso bitabate na hano barambenze tubirarangi akinkubita amaso yatavuga ati yo ati numukozi w'Imana hahirwuje mu izina ry'uwite aho ngo havami ibyaha aho Yosefu niwe yarageze oh akora intwaro yitwa kwiruka ntago akora kwa jinara Yesu oya ntago akora kwa jinara Yesu oh hakora gutibika Biblia yavuze ngo iki ngo yumvisha yuko nkatse ntare hejuru nangiye kumwataka uyu ngo ni mukapotifari uzi abantu batagira izina muri bibiri muka nta zina rye uzigera ubonamo nta zina ry'uyu mugore riba muri bibiliya yitwa muka Nibwo bwa mbere kibagishinye uragaseka bashikora bamuhirimbiriwe kirase kugira ngo kikurwigira muramuzi umuntu ndi kuvuga muramwiha umungu agatanazi rero sinemera ku mungu arengana nico bene yo kuza nk'abahabanyo ko ingegera mwese mu muhanyina nk'abahabanyo rero byose byarage ayago yago yago ndaje mwese bahurutwe Nindiru kuvugwa pundati. Ndiye abantu mu matwi ngo ni pundati. Ngo ni ndo ngo ari injereri ngo ni pundati. Ngo ni ndavugisha induru ngaho kuririmba ngo ni pundati. Ngo ni ngo yige cyano ngo ni pundati. Bamufasha gute saba muri Amerika? Nuri muri Amerika ndamufasha, nuri muri France ndamufasha. Ibyo ni ibiki? Uri mu Bwongereza buretse nkwere iki? Nuri mu Bwongereza ndamufasha. Uri kureba? Uri kureba? Uri kureba? Uri kureba? Uri kureba? Zana bya 5500. Dore bya 5. Bya 5500. Buretse se, dore na. Haje bune ya 5. Naribonye. Ciraho. Vuga ati ngene umugisha. Ngene umugisha. Vuga ati ngene umugisha. Ciraho. Ciraho. Naciriye. Naciriye. Cira uvuga ati ngene umugisha. Ngene umugisha. Ngene umugisha. Ngene umugisha. Ngene umugisha. Fata gutya. Fata gutya neza. Nabifasha. Fata gutya urafashe. Hari kintu urukumva? Oya nta kintu. Hari ukumva ibintu biri kugera bizamuka? Nta hari kintu kiri kubyimba. Uri kucyumva kibyo? Nta cyumvisha. Uri kucyumva? Ndi kucyumva. Ni ukuri si ukuri. Ibyo ngibi ndabyuzuye. Uri kubyumva? Ndi kubyiyumvira. Biri kugenda bijyamo. Biri kujyamo. Noneho uje uvuga ati ndi kumva kigiyemo. Kigiyemo. Ehe, gikomeza uvuga. Kigiyemo. Ehe. Biri kumbyimbana. Biri kukubyimbana. Urabona ko nakajwe ibyo yiganya n'ubwesikoro n'urugorye. Kiba cyambaye ibintu by'ibimasike ngo. Sikuna inzi kufita gapipi, none nsanze ufite igipipi. Sikuna yubaza n'abantu barindwe. Aba pipirizi cyari. Kasiki. Kuba pipiriza gusa. Ava no kubacuma cuma ndabizi neza. Nabishobora n'acu cuma benshi. Twigendere. Inda yambaye. Ugiye umenya narira. Izani zanta zizange rukumbi zange. Toranta tema vuma mbaderanze gasiki ribwange. Ikireze ni. Gasiki. Soya na prefe musigaye mugambana n'abanyeshuri. Funke. Nabonye muturutse hariya muri muri shuri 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 shuri. Mundi muri mubiki. What? Batere mubiki. Nase sinwe ngo mubaze imitsi muri mu maka. Niba ngo prefe ngo ni umukara abandi ngo ni umugabo. Rero kamba muri maka. Njamba muri maka. Ibiceri. Ibyo biceri. Ibyo cyo twakemera tukabitanga kugira ngo hatazagira umuntu. Gatanazi ni papa wawe. Biri byo bya serie gatanazi ni papa wawe cyangwa. Oya niso. Ambre
Na sura mbi mfite. Ufite igisura kibi. Ha gisura yanjye ari mbi ndakwiyamye mu bye. Iki maske bas. Sorry. Ha gari iki maske ninge muhungu wa mbere mwiza kuri YouTube. Nese kira ni iki kino atari iki maske. Ha gari iki se ni iki maske. None ni iki. Naze tujyarasha atwereke. Fafefe, tujyenda bereke kinyenze buzogore cyangwa kinyenze buzogabo. Ukayamahane ntago twaya vamo. Kinyenze buzogore? Ndabereke kinyenze buzogabo. What? Wabyumvise? Turashize none. Oh no. Umva, baba ndi bose bashese nibaze tujye kubereka ibyo bashaka. Nawe byare ubakinzwe niko wanze kumukumuko chaka umugore umvire munsi hasoni wanze kumumuntu ane waruzi ngo bizagenda ejo mundi ntiwe mpita ni udufaranga ibishimo byanyo ko ngo ntubimaze ubu sari nawe ndikumva munsi. Tubyiruko kwirinda icyaha. Ndumva njye shaka kuvugana n'abamaze kukigwamo. Kuko isi ni danje uyu mubumbe ni hatari. Kwishimire gupfa kandi mba wikunda Kristo azosange warapfuye. Azosange warapfuye aho kugira ngo uze kunigwa na Kristo. Uzopfe wenyine n'urupfu utarinze kunigwa na Yesu. Kabaye. No gucungana no gukaraba intoki rero. Iyi nubwo nta kwirwa ndaje guhamba. Yewe. Nta kibazo none ubwo. Ndiye kuba nicaye hano hirya kukabara ahubwo. Nizo gahunda abapfu bahamba abapfu babo kame nicaye harangu tegereze. Sawa rero. Yego fandi. Yego. Utagenda se? Natu kugenda si ije nagendera cyose ntaribi ndanagenda. Yewe. Chaza wose biri musa n'abasozi. Kuye mukabareje none ubwo bucakarasha nta mugore umunyarwanda ukibaho gutyo abagore batari sobanukirwa niwe bakimeza gutyo umugabo niba yarakuroza uzamitura ngo usengire ngewe nari igisambo ntabwo nari ingegera aba banura amabasiri menera yo mu gipangu biba n'imyenda ku mugozi ni ingegera ntabwo ari igisambo ko naranguzaga miliyoni 16 commercial mumanga zina tarayanje nakoreshaga inama ya burgumestre nk'ibi mirenge amasegete 3 miliyoni 3 n'igice babesha ko nzabakoreshereza umuhanda na n'ubu sinda gukoresha nabasabye imbabazi 2008 Nanana kamuse gitanda cy'umugore n'umugabo mukaza kuryama amazi. Hari nabasaka kuryama mbere yuko baryama bakabanza bagatikagurana, abategeza kugira ngo banze biyunga. Bamara kwiyunga kabiba nijoro basinziriye. Ubu no muri riteraniro ntago naburamo batatu nabanze munsi gitanda cyabo. Nyobo umungu agatarazi nta kintu ndihimbira, amakuru yose ndayafite hano na video byose ndabifite. Ubwo nibazasi iyi video birabareba, icyonzi cyo nuko ndashira amakuru yabo. Ha yanje mfite ntago nagiye kuyifatira. Ndashira amakuru bavuze, mbabwi basobanura ibintu bari kuvuga, byo ndashobasha kumva mu cyongereza mbibasobanurire mu kinyarwanda. Bo, reka ben stop in the video rero, hanyuma ngaruke ndikubereka hano ukuntu amakuru yifashe. The 17-year-old suspect charged with Hano ubu tuvugana nkuko muri ko yinyubaki. Ndaharara nimbo nari munsu igenda komanje nimbo nari munsu nza ndahava ruko maya amafaranga eh ibikaye kabikwi gatatu nyo nyo yanze kongira